Ikaze mu makuru ku buryo burambuye ku Icyerekezo TV ni amakuru agiye kwibanda ku ngingo zitandukanye. Aho muri buze kumva umusore w'imyaka 24 washyingiranwe n'umukecuru w'imyaka 61 numwe mu bukwe bwanyuze kuri TikTok. Muraza kandi kumvamo n'izindi ngingo zitandukanye, ariko uyu munsi turaza gukomoza ku bana n'ubundi bakoreshejwe umutambagiro bambaye ubusa ahangango basabaga Imana ko yabaha imvura. Ese ni mu kihe gihugu? Ibyo byose ni ku buryo burambuye. Amakuru ku Icyerekezo TV dushimira ko mukunda muri benshi, abantu bagenda dereza ibitekerezo tugenda tubisoma tukabasubiza, kandi dushimira n'abantu bakomeza gusangiza bagenzi babo ibyiza biri kubera hirya no hino bakamenya ngo ese niki kiri kwa mu bihugu batuyemo. Ikaze muri aya makuru, niba mu ahantu handitse subscribe hakiri mu ibara ry'umutuku nuko utarakanda, ikiza nuko akanda kuri subscribe ugakanda kuri notification kugira ngo amakuru ugende uyabona, ndetse ugasangiza na bagenzi bawe. Ahanditse share comment naho hasi wandika igitekerezo cyawe, ubundi ukabana natwe kuva aya makuru atangiye kugeza ageze ku musozo. Reka dore kuri iyi nkuru ivuga yuko umusore w'imyaka 24 yashyingiranwe n'umukecuru w'imyaka 61 n'ubukwe bwanyuze kuri TikTok. Uyu ni umukecuru w'imyaka 61 washyingiranwe n'umukunzi w'imyaka 24 y'amavuko. Ahangaha ngo birengagije amagambo mabi yavuzwe n'abantu batandukanye ku bijyanye n'ikinyuranyo cy'imyaka 37 uyu mukecuru arusha uyu mugabo we. Iyi ni inkuru ikomeje kugenda icicikana hirya no hino. Uyu munsi ushobora gusoma ku bitangazamakuru bitandukanye ibyandika inkuru ziri mu mujyo w'imibanire y'abantu ndetse n'urukundo, nibyo biri kugenda bibikomozaho n'ibinyamakuru mpuzamahanga ndetse n'ibinyamakuru byo mu Rwanda, ibinyamakuru byo hirya no hino ku isi. Mu gihugu uherereyemo iyi nkuru niho wayisanga. Inkuru ivuga yuko ngo aba bombi ngo bavuga yuko ngo bakundana, kandi ikindi nanone ngo hari abantu nyine bagenda bafata ngo nk'abasazi, kandi ngo bakora imibonano mpuzabitsina itangaje. Uyu nguyu yitwa Korani MCK ni w'imyaka 24 ndetse na Cherry MC Gregory w'imyaka 31 ukomoka i Rome muri Georgia. Angaha ngo bashakanye ngo ku myaka yabo nyine twavuze imikinyuranyo kirekire cyane, gusa ibingibi ngo ikintu cyabaye nuko ngo bitari bisanzwe. Impamvu bitari bisanzwe ni iyihe? Nuko ngo ibingibi byarebwe n'ibihumbi by'abafana babo kuri TikTok. Mu mashusho ya live Madame Cherry yagaragaye yambaye ikanzu yera, mu gihe Korani we yarahagaze iruhande rwe yishimye, ndetse ngo yanasize irangi umusatsi we ndetse n'ubwanwa kuri ibyo birori kugira ngo arusheho kurimba. Bwana Korani yatangarije Jam Press, ikindi kinyamakuru nacyo turi gusomaho iyi nkuru. Aho mu magambo yageze ati dubundi twari turi kuri TikTok mu bukwe, ahangaha ngo twakoreye ubukwe muri tenese, inshuti zanjye magara zari zihari kandi twanasangiye ifunguro ryiza cyane. Ati twahise dusubira muri hoteli yacu maze dukora urukundo, amasaha abiri yose ararangira. Aba bombi ngo bahuye bwa mbere muri 2012 ubwo Korani yari afite imyaka 15 gusa akora muri resitora icuruza ibyo kurya by'ako kanya, ibyo bita fast food. Ahangaha yayoborwaga n'umuhungu wa Cherry Chris, ariko ngo kandi ngo ibyiyumvo by'urukundo ntibyigeze bitangira ako kanya, ahubwo ngo ni nyuma yaho. Uko byaje kugenda urukundo rugatumbagira rukaza gusiga aba bombi bashyingiranwe, nuko ngo abombi bamaze igihe gito cyane batabonana, ariko ngo bongeye guhura n'ubundi nyuma aho ubwo Korani yabonanaga na mama w'abana barindwi Cherry akora akazi ko kwakira amafaranga ku iduka rimwe. Yagize ati sinigeze ngira ibyiyumvo umuntu wese nk'uko byagenze kuri Cherry. Ati ntabwo ntekereza ko nagize urukundo tubonanye, ahubwo ngo kuko ngo twabonanye bwa mbere, ahubwo nari mfite imyaka 15 ariko ngo igihe nari mfite imyaka 23 twahuje mu buryo bw'umwuka, bituma nanone tumenyana kandi turahuza, ni naho urukundo rwacu urwaje gukomera. Nyuma yo kongera kuganira Korani yahumurije Cherry ubwo ngo yamubazaga ibitekerezo bitandukanye, maze ngo hari ibitekerezo uyu Korani yagiraga kuri video ya TikTok ngo yashyize ahagaragara ari kubyina. Bagiranye ikiganiro nyine kirekire kikubiyemo ibintu byinshi
cyane gusa nyuma baza kugenda bakomeza kwiyunga. Ni inkuru ikomeza ivuga ko n'ubundi ngo nyuma ngo byaje gukomera bidatinze bakira kuri TikTok amashusho bari hamwe bituma umubano wabo utera imbere bahita bakundana byeruye muri mata uwo mwaka. Umubano wabo wahise wihuta kugeza ubwo kurani haza kumwambika impeta, ni impeta yihagaze $3,000 by'amadolari ya Amerika ngo bari kuri restaurant yitwa Olive Garden ahangaha nyine. Yaravuze ati imbere yuko ngewe nari mfite ubwoba bwinshi cyane kandi ngo ngewe nari nagerageje n'ubundi uko nshoboye kose kugira ngo ntuze, ariko ngo ndarira tukimara kwinjira muri parikingi. Inkuru ikomeza ivuga yuko ngo kandi hari ngo impamvu inyinshi cyane zatumye bahitamo kugirana umugabo n'umugore, ni umubano ngo mwiza cyane ngo ukomeye cyane ndetse ngo ni n'umunyacyubahiro inyangamugayo ndetse n'umunyempuhwe. Cheri kandi yaratunguwe cyane kuko ntiyari azi ko ngo agiye kuba yamwambika impeta, ariko ngo yumvise ari umuntu udasanzwe ngo ntabwo yarari n'ubundi mu rukundo, ariko ngo yahise ashaka ngo ntabwo yari yarigeze abikora. Nubwo ngo uyu mugabo ari muto cyane kurusha umwana muto wa Cheri, avuga ariko ngo bitabangamira umubano wabo ndetse ngo bahuriza kuri byinshi. Kurani na Cheri bombi basobanura yuko ngo ubuzima bwabo mu gutera akabariro butangaje ndetse ngo bafite na konti ya OnlyFans bashyiraho amashusho y'urukundo rwabo. Ikigaragaza nuko nyine aba bose bari kubana, ariko mu mubano wakomeje kugenda avugwaho n'abantu batandukanye bavuga yuko bidasanzwe kandi bitari ibimenyerewe muri iyi si y'abazima. Ni nyine inkuru yakomeje kugenda icicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'ibinyamakuru biri kugenda biyandika. Reka twerekeze nanone ku bana bakoreshejwe umutambagiro bambaye ubusa basaba imbana ko ngo yabaha imvura. N'igihugu cyabereyemo ibingibi na gace ka Bunderi kandi ahandi mu ntara ya Madhya Pradesh, akangaha ngo hamaze igihe kinini hibasiwe n'amapfa bitewe n'izuba ryinshi ryacanye igihe kirekire. Ibi ngibi rero ni umutambagiro wabaye ubwo bagendaga mu nzira amazi abana batuye bambaye ubusa bakagenda bamenaho amazi. N'imihango n'ubundi yatangaje abantu benshi mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse n'imbuga nkoranyambaga zitandukanye bakomeza kugenda babigarukaho. Byagenze gute rero? Uko byagenze ni hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga hari kugenda hasakazwa amashusho video nyine zigaragaza abana bato ndetse b'abakobwa bambaye ubusa bafite ibibando n'ubundi bibaheyeho ibikeri ku rutugu. Ni ukuvuga ko abo bana ngo babarirwa mu kigero cy'imyaka 5 bari baherekejwe n'abagore bagendaga baririmba indirimbo himbaza Imana. Abatuye muri ako gace n'ubundi bemera yuko ngo uyu muhango ushimisha Imana cyane maze nayo ikabaha imvura. Mu makuru yacu nyine turi kugenda tugezaho izi nkuru ziryoshye. Dushimiye mwese dukomeje kubana muri iki gice cy'amakuru mu Kinyarwanda ku buryo oburambuye. Reka dukomeze turere hamwe iyi nkuru n'ubundi iri gukomeza gusakazwa hirya no hino. Umusanzu wawe ni subscribe, like, share ndetse no gutanga ibitekerezo maze tugakomeza gusangira ibyiza biri kugenda bibera hirya no hino ku isi. Icyerekezo TV dukunda abafana bacu, dukunda abantu tubana mu makuru nk'aya ngaya ndetse n'abakunda ibiganiro byacu ubitandukanye. Dukomeza ndi inkuru ako ngako kari agaciyemo ni imiryango irengera uburenganzira bw'abana mu Buhinde yabwiye ubutegetsi bw'iki gihugu ko uwo muhango ufatwa nko kubangamira uburenganzira bw'abana. Nayo igipolisi cya Madhya ahangaha cyo muri Pradesh cyo kikavuga yuko ngo cyatangiye iperereza ko ndetse no kumenya neza ikigamijwe, nubwo nta wigeze atanga ikirego cy'uko abana bahohotewe. Igipolisi kikavuga yuko ngo hari ingamba zizafatwa mu gihe kizasanga hari abana bahatiwe kugenda bambaye ubusa mu muhanda.
Reka turebe icyo ubuyobozi bwatangaje kuri iki gikorwa. Ubuyobozi rero bwo bubajijwe ibijyanye n'iki gikorwa umva ukuntu bwashubije. Bwasubije buti ni mu karere Nyirakadoma ngaha n'umuyobozi witwa Krishna Chaitanya avuga yuko ngo bagiye gusobanurira abaturage ko iyo mihango ntacyo imaze ko ngo atari byo bizatuma imvura igwa. Abahanga mu mitekerereze ya muntu bavuga yuko ngo imihango nk'iyi ngiyi igaragaza ko abaturage bamaze kwiheba maze bagashaka ibibarangaza nuko ngo ku buryo bwo kubona ko nta kindi bakora ku kibazo cy'inzara bari bafite. Dore nuko tujye kwanzura amakuru yaragezweho muri aya masaha n'amakuru tubashimira ko mukunda muri benshi. Hari amakuru atandukanye tuba twarabagejejeho wacikanwe n'ubundi wasura andi mashusho ari kuri iyi chaîne ya YouTube ni Icyerekezo TV maze ukagenda ureba n'ibiganiro biryoshye tuba tubashyiriraho. Amakuru meza turayatara kandi tukayabatangariza amakuru ari kubera mu bihugu byose muherereyemo. Dushimiye mwese mudukunda muri hirya no hino ku isi kandi twizeye ko neza tuzakomeza kubahereza amakuru asesenguye acukumbuye kandi akoranwe ubuhanga. Kanda subscribe, like, share ndetse duhe ni igitekerezo.